Njye imbogo nyibikira igikapu, ihita ivuga ngo ngiye ngo umusore mwiza, ngo umusore mwiza. None se namuhaye umuzigo, urashinja iki? Ikintu Ni amahoro se? Ni amahoro. Ni amahoro, ariko Umwana ari aho? Umwana ari aho. Sawa, ndambwira. Ikintu nagushinja cyo, ntabwo wakibye. Ah, ntabwo njya niba n'ubu. Ntabwo ujya wiba rwose. Nari namubikiye. Wari wamubikiye kugira ngo abone ibye. Abone Kuko ibye. yari yatandaraje. Yari yatandaraje. Ahubwo ndanamukunda, uriya ni master wanjye. Uramukunda, ndabyemera pe. None se ko utampa amakuru y'iminsi, ko twaburanye wowe, ko Butare waracitse, ko ntakikubona? Ubu nari nibereye keji, niho nari maze iminsi mba. Uba magana yese? Mba Nyamirambo. Nyamirambo? Eh, niho mba. Za Kagarama se, za he, za Kanyosha, za he? Za Cyangwa za Kanyosha. Bangkok? Ah, ni hapana Bangkok, za Kanyosha. Ah, okay. Twari twaraburanye. None se uriya mujama bita Rukoko uramuzi? Koke njya mwumva. Ntabwo uramubona? Ntabwo ndamubona. Ah, ni ifura, ni ifura. Ni imfura. Ni ifura pe. Ese iriya mbace y'Ubufaransa ko yarayimbabaje mwana? Oya, byari ngombwa, babonaga yuko bakinaga Ubufaransa. Se ufaniye wowe? Njye fana Espagne. Imipira murabizi? Y'imipira ndabizi, njye fana Espagne. Ufana Espagne cyangwa ufana Istinzi? Oya, fana Espagne mu busanzwe bubaho. None se sha twaraburanye pe. Njye rero i Huye. Wowe se wabaga hehe? Njye ndi i Huye, ndacyari i Huye. I Huye muri aho se? I Huye naho urumva ko ni inzara gusa, ni inzara gusa. Kandi bambwira ko ariho ibintu byeze. Yoho, inzara gusa, urukundo rwaragiye, abantu ntibagikundana. Kubera iki mutagikundana se Ni kandi? inzara, inzara ariyo bari bavuga, inzara ni inda. Muze rero musange i Kigali, ariho nibera, ariho ibintu bihari. Uranyera akazi, uracyari meya wa Kigali se? Ko numva ngo uri meya wawe? Ndacyari meya wa Huye. Okay. Nuko wituriye i Kigali. Okay, sawa. Uretse ko ubundi Ariko ntukabeshye abantu badukurikirana. Nose uba i Nyamirambo uri meya i Nyamirambo, kara mu bantu basa nkanjye? Basa nkawe gusa. Za tiveri nizo twinywera. Nk'izi ngizi. Okay. None se murakoze kungurira akantu rwose, dore nari nyotewe, dore uransuye. Ah, rega nari mbakumbuye, niyo mpamvu nari nje kubareba. Iriya modoka wa mukozi yayihanaguye. Tuganire. Imodoka yawe bayihanaguye, ubwo urahamagara ifuti. Dore ngewe mperuka gutwara imodoka kera, uze kuntiza ufateho numva. Oya, ndagutegera, nta mwanya urimo. None se Nta mwanya urimo. za nuzo byagenze gute, za nkoko? Inkoko, za nkoko ariyo ni wowe usohoye? Inkoko? Eh. Harya nakwemereye inkoko? Eh. Nemeye inkoko z'indagizayo. Byagendagije se? Ah. Gukoresha bari bavuga inkoko. Uyu munsi Cyangwa bari bazinyibye? Ndazikugurira, ariko ntibazazikwiba. Yarakoze, ariko ushake urazigura aho nzora ndaza, ariko ushake n'umukozi. Umukozi kandi ari njyewe uguhaye akazi. Nta kibazo. Umukozi nzamuguha buriya, ntacyo, niwitwara neza ariko. Murakoze cyane, mbaye mbashimiye, murakoze, akoze bose. Urumva rero Esipanye yarayitsinze Ubufaransa. Ah, bose. Urumva watashye. Bose nuko uri Njye umukire. nakomeje. Bose nuko uri umukire, namubwire twahuye n'imyaka rero iriya penaliti ni umwaka, nuko uri umukire nkubwire ngo mwatwibye. Ntabwo None twabibye. se Mwatwibye. Ntabwo iriya yari penalty. Iriya yariyo, ariko batwibye. Utigire babibye. Babibye gute? Batwibye. Babibye gute? Batwibye pe. Babibye gute? Ja mwaturushije, ariko mwatwibye. Ni ukubarusha umupira, ntabwo twabarushije. Oya, Babera. Umva, iriya penaliti yariyo, nanjye nayibonye, ariko hariya mwatwibye, mwari mwaturuze aho munaruga se. Abazungu se bararuka? Reka, reka, reka. Nta muzungu uroga. Abaroga ni abahe? Abaroga ni abahe? Ahubwo ari abirabura. Bararengana, nta muntu aroga, umuntu aba kubw'Imana, ntawe uroga. Bararoga se si gusa. Gusa ubwo nyine natsinzwe nyine, ngo natashye, ko natashye se? Nta kundi nyine. Nta kundi. Ugomba Natashye. kwihangana. Ni ukuma fair play. Aha Kazungu ni umusuderi, Kazungu asigaye yarasudiriye, ubu ngubu afite amakampani menshi. Eh, agomba Zawaho gusudira. hose, zawaho hose, yarapatanye. Ubwo se umwanzuro meya yaguhaye ni we. Uzamusanga mu Kigali. Umwanzuro yanyemereye ko inkoko agiye kuzingurira niyo yama ka enveloppe cyangwa akagenda akazingurira ku isoko, bimworohera n'ibyo ankorera, kandi ibyo akora ndabishima. Oya, niturangiza kuganira turagenda ku isoko nzimugurire. Ngende i Kigali nzimuhaye, nzagaruke sanga unyereka icyavuyemo. Ubwo none se uzamugurira inkoko niyo korora? Ni izo korora, ntabwo ari izo kurya. Ariko ushyiramo n'iyo kubaga imwe. Aya. Ushyiramo n'imwe yo kubaga. Waba umpenze mwana. Nzanura ntarya inyama, nzanura ntarya inyama. Nzakugurira akabenzi, niwe ntabwo warya inkoko. Sawa. Uzazorora ibintu atazajya arya. Azaza arya, nzamugurira akabenzi ajya agenda akuraho gato gato, paka ya ngurube ishize zizaba zimaze gukura. Ni ukuvuga ngo azabaga ingurube ayimanike mu nzu. Wa mu boss wanjye ameze ndumva ari kumfasha neza rwose. Urakoze boss, ni byiza cyane rwose. Aranyorohereje, urakoze pe, ariko ntumbeshye. Oya, nta mukire ubeshya. Sawa. Uboneka koko ubu koko wese rero kuri meya wa Huye yabaje kukwimura. Baranyimuye, bundi meya wa Kigali. Umujyi wa Kigali. Oya. Mpaye. Usigaye ko tutamenye igihe warahiriye. Hari ubimenya se? Ntawe ubimenya uko byagenze, ubona umuntu ariho gusa. Ariko ntukatubeshye nawe. Ntabwo nkubeshya. Uzatuma dufungwa tuzira ubusa. Meya wahe? Nuko uri boss warakize, ariko ntabwo uri meya. Uri boss nabyemera. Niwe warinyise se? Meya se? Ntabwo, nuko byumva gusa nyewe, ariko sinzi ko wajya mu biro ngo ufate laptop cyangwa wenda ufite taburete, ndabizi ko niyo ukoresha. Niyo nkoresha. Laptop ni iz'abakozi bawe. Ntabwo uri Warakize, kwibona ariko imbere yawe, ntabwo uri kwibona imbere yawe se? Umva, wanyemerera n'ibintu warakize, ariko ntabwo uri meya, warakize. Ubwo meya waguteye bwa meya, ubwo muzivuganira sembese. Ntacyo. Rero ukuntu uri kubyumva rero ndumva bikomeye cyane, umuntu yafashe indi ntera. Ariko Imana niko bimeze, ibyo utera imbere, ikibi ni amanyanga yatuma dufungwa tuzira ingorane. Ese ubwo ndi usaba mu marabuki? Turimo turanywa amazi ya Huye. Cyane ya jone bari kureba bazaza zamugurira. Reka numve uzi ko ariyo koko. Mbese Noneho arimo aranywa ku byo bamenya. Ntabwo arimo aranywa ku byo bamenya. Ubushize nawe nabimwemereye. Nawe agomba gusomaho akumva uko Yesu agira neza. Aho Kabuso tugomba gushima, dushobora gushima umutekano. Kabuso uri ku musozi ni umwana w'i Huye, uramuzi? Gusa njya mwumva. Ni umwana w'i Huye. Gushimira umutekano wacu, ubuyobozi bwacu. Uko bimeze. Kuko buradufasha, bukaduha imbaraga kose bakamukosora. Ikintu cya mbere ni amakuru, ikintu cya mbere ni ugutanga amakuru. None se boss, izo nkoko ko numva ziri kujwigira, waziguze batarazijyana? Ntabwo barazijyana. Zimwe zirajwigira, ndimo nazumva. Turamuhamagara mu mwanya azizana. Turamuhamagara, akira. Namuhamagara. Aro, turashaka inkoko nka 20 aho ngaho. Ubanguke kandi. Ibiryo byazo. N'ibigwano ni wowe bwoko azana se? Arazana inkokokazi 10. Saso saso. Za saso? Saso nizo nziza zororwa neza. Wowe uzizi ibyo uzimbwira nzivuge. Sawa rero, banguka. Arabubuze, ariko ubwo amafaranga murayavuga nagera hano amafaranga? Nagera hano turayavuga. Rero ndashaka kubabaza umuntu bita Moses. Moses rero rimwe aba ari hano, mu mwanya akaba ari hariya, ntiwamenya agace aherereye. Moses ni zigzag, ntuzujya kumwita Moses, amwita zigzag. Ntajya ahagarara. Zigzag. Ntajya ahagarara, guhagarara ni ikosa ubu. Ni ikosa. No kumusengera. Cyangwa uza kugira ngo mubone byo. Moses, njyewe icyo namusaba no kumusengera, Imana ikamushyiraho ibiganza. Aho ubundi turabura umuntu pe. Nta mwana akaba ari umwana mu bakire. Aha niko bigenda buriya. Nta rugo rukize rutagira igitambo. Cyane mujya none mujya Karakarakara. Uzacunge mu miryango yose ikize ifite inoti nyinshi cyane, nta muntu uba uri mu kigoryi. Ntabwo bishoboka. Ukuntu abayeho birababaje cyane. Kubabara se buzi kubabara ni ukubabara. Nose wishe ntabwo yiyishe, ararenga nose. Uwo yabonye biba kuriya. Yabonye bimubaho, yariyakiriye. Yariyakiriye none. Yariyakiriye kabisa. Noneho twebwe hari umuryango duturukamo, urumva, bakunda abakize, bakunda ukize. Niko yitwa se? Niko Niko bamwita. Ese niko yitwa? Niko yitwa. Ko ni Ngaho. Bakunda ukize. Ngaho. Ntabwo nari narabizi rero ibyo gatumara nyiri bose. Ntabyo wari uzi Ntabwo nzi byose. kwitwa bakunda ukize. Ah. Kabusuri ni ibintu. Amaye. Imana izaguha amafaranga n'ubundi urayafite, buri uzashaka yiki dushimira Imana. Ahubwo izo nkoko uwo muginga akatazizana. Araje azizana, ariko reka guturuka i Nyaruteja ni kure. Njye rero ngiye kwibera umurokore. Umurokore byagufasha cyane. Ni ukuri, njye ngiye kuba umurokore, ibintu njye ninywera amazi nk'aya ngaya, eh? Ibintu by'inzoga mbireke, kuko ndabona nta mumaro. Ntawe. Nta mumaro pe. Ntawe Ni rwose. ibintu byagusebya, ibintu byagucana n'abantu, abantu mukicana muzira ubusa. Inzoga ni mbi pe. Ni mbi, ni mbi. Ahubwo baba biyamaza ngo ngufu, ngo njere, ngo ingwe, ngo ningwe, kandi abazikora ntibazinywa. Ntabwo bazinywa. Ntabwo bazinywa Ahubwo bose. baba barabiduhata. Ngo mubinywe. Ngo mubinywe. Ariko nk'aho umuyobozi Oya, icyo ibyo bintu kibazo meya. tugomba kukigaho natwe, nabo bajye bazinywa. Meya, niko bimeze. Ibyo bintu twigireho, abantu bashinzwe umutekano wacu bajye badufasha. Kabisa. Nabo bajye bazinywa. Ko bazikora bakanywa za byeri, ntibanywe ibyuma. Ntibanywe ibyuma kandi N'abakora za nyirantare bavuga ko batazinywa, bakanywera za byeri. Bakinywera za byeri, kandi icyuma iyo ukinyweye ntabwo ujya kunyara. Niyo wanywa ibyuma 10 ntushobora kujya kunyara. Mbese ujya ubinywa nawe, meya? Oya, njya mbyumva dogiteri abivuga. Abibwira abantu mu masemiso babonye kuri za WhatsApp. Iyo unyweye icyuma ntabwo ujya kunyara. Ibyo bintu warabitesitinze, urabizi neza? Icyuma kijya mu musokororo. Reka twumve umuyobozi wacu. Icyuma Akajya kijya mu musokororo, ntabwo kijya aho byabugenewe. Urarwara. Ubonye ko wakunda umuntu anywa icyuma. Niyo wanywa ibyuma 10 ntabwo wahaguruka ngo ujye kunyara, ariko wanywa byeri ugahaguruka ukajya kunyara. Rega ni umwuka. Ariko hari umumasa wanjye bita GJL Gaspizos wo muri Bangkok, aba za Switzerland, uramuzi? Njya mwumva. Azamusubiza mwana, namwe gasigaye bihuye mwana, uzamusubiza. Kandi ntabihuye. Kandi wabasuye. Moses baramuvuze rero. Nose ubwo Ni? urakumva se? Murakoze cyane. Ubu nk'uko yaje, ubu nk'uko yaje. Ubu nk'uko yaje. Ubu nk'uko yaje, zirunde ku ruhande, zirunde ku ruhande, urundi izo nkoko ku ruhande. Zishyire ku ruhande izo Azanye nkoko. ebyiri se. Umuntu azanye inkoko ebyiri. Twagutumye 10, uzanye ebyiri. Bose. Inkoko z'abandi bagutumye ziri hehe bagiye koroza ndagiye? Utazizanye izo nkoko. Inkoko rero kugira ngo ziboneke ni ukugira ngo amafaranga yanjye mbashe kuyabona yuzuye. Amafaranga? Kubera ko Amafaranga? bampaye igice mu mavase, mubwira ngo muzampa yose, yamwe rero mbahe cyane. Baburetse tuve muri iki kiganiro turimo hamwe na nyakubahwa Ndagije, nitukisoza Uri bose, uri bose, uri kuri bose. Turaje. Bose kandi Twandikire ntuze. Bose kamubwira uriya muntu wahaye Sheke. uriya muntu wahaye isoko. Twandikire Uriya muntu wahaye sheke. isoko, uriya muntu wahaye isoko afite ivugonyo, turishakira abandi barashaka gutuka bosi. Turashaka. Turashaka abandi. Ndabona arimo. Afite ivugonyo. Araza mu kiganiro ntarake ngo n'abantu barangiza ikiganiro agahita bamwazanye inkoko. Ngo muri mide nta deni murimo, hari deni muri mfite, hari deni mufite, hari deni mufite iri. Ufite inkoko? Ntuzi inkoko ngo hamuhaye avase yahe, arajya kubeshyera bose. Kandi njye norora inkoko, inkoko ni njye nzorora. Inkoko wazanye zari zirwaye iruze imisinziro n'amajanja. Bose aranumwishyurira, azaza afata amajanja yiwe, aracyahari. Ariko uzi ko ari byo? Nibyo. Ntabwo Azaza afata amajanja nkimwishyuye. yiwe. Ah, bose kubera akajya kuba umusaza, arashaka kumwiba. Ahubwo bose zirazanye ni nziza, ziri ebyiri. Ihene ebyiri ni nziza, dore harimo n'isekurume, harimo n'inyagazi. Ziriya turamwishyura. Harimo n'inyagazi n'isekurume. Turamuha. Wayoboye bose gusa, ntabwo ari ihene, navugaga iby'inkoko. Inkokokazi, inkokokazi, inkokokazi n'isake. Ah bose mukamwereka amutumuha rero, baguhembe 40, n'izindi zasigaye uzazizana. Bose 40. Turayamuha. Akira telefone, mwishyura. Naguhe nimero. Gira. Mwishyura. Nomero zawe sha. Mwishyura. Vuga nimero zawe kwishyure. Vuga nomero zawe. Hey. 0788. 0788. 20. 20. 9. 9. 35. 35. Amazina, akubwira amazina. Amazina nitwa nde? Amazina ruzi, amazina ni imisozi. Yakaremye Samuel. Yakaremye Samweli mukuru. Abo bose baragutinya, azi uko avuga nimero. Ure ngiyi yaje. Noneho reka mpamagare nanjye kuko yagiye Kigali, reka mpamagare. Iramufashije wamufasha se. Yego. Alo. Ah, basina. Noneho rero. Bose urakoze rero.